katwihute duhere muri equipe ya Kiyovu Sport breaking news ubundi byari mu magambo byari ibintu biraho ngaho bantu bumva ngo mu bitangaza makuru ariko bitaraba official biri official akakanya ku kicaro cya equipe ya Kiyovu Sport hano ku Kicukiro utaragera Sonatibe hepfo gato yamanutse munsi ya stasiyare mu nyubako Shejon mu nyubako iraho ngaho ifite kala ya yellow cyangwa brown tubira twabyitsa ngo kiriya hotel ntabwo nibuka izina ryayo akakanya mu biro bya Kiyovu Sport hari umutoza wungirije bita Rwaka Claude wakoranye na Ingingo Francis Christian bwa mafoto y'abantu barabayabona bakoranye muri Mukura muri polisi agiye gusinyaho umutoza wungirije ni byiza ko umutoza agira umungiriza umungirizawe ubwo bivuze ngo abisikanye n'umuntu bita Camarade hanyuma umutoza wa kabiri wungirije nuwo bita Nduwimana Pablo wanyuze mu magaju anyura muri Musanze yungirije Niyo Ngabo Amarsi yakinnye no mu magaju uyu nguye akaba ariwe ugiye ku mutoza wa kabiri wungirije akaba nashinzwe kongera abakinnyi imbaraga preparateur physique agiye kujya bikora Nduwimana Pablo hanyuma undi nuwo bita Mampo Rodrigue Mampo Rodrigue akaba agiye gushingwa ku detector donc gushakira impano abakinnyi Kiyovu Sport nabo batoza batatu barabisikana nande barabisikana na Camarade Banamwana Kalisa François n'umuntu bita Ibrahim Ntwari bakunda kwita Jemba Kazungu ngiyo staff ekipa ya Kiyovu Sport aya masaha tuvugana iyo ni breaking news ya Radio Descendants na TV10 iyo timu mugabe n'abantu bakomara kumbuga ngo nyambaga zacu ngirashaka igikombe rwose bayabaterekiye ku isahani mapu ngo agiye ku detector mubishyire hanze rwose mapu afite ibintu Rodrigue wakinye umupira ngo agiye ku detector ariko bitaba babujije kwirukanwa muri police bombi niho bakabanje bagatekereza bati ni bivugwa ariko bavuga ko mapu ashinzwe gushaka abapfumu cyane niba bamuntu gutegura ngo niki bavuga ko ari cyashinzwe muri police noneho kibazo zo mbaraga z'umwijima zitakoze muri police zigiye gukora muri ariko bavuga ko Kiyovu byemera cyane burya ko Kiyovu mu mateka ko mbizi y'umupira wacu Kiyovu Sport Lyon Sport Mukura ni ikipe eshatu z'ubukombe zizwi zivugwa kuri izo mbaraga z'umwijima nta n'umwe ubyemera kuko cyaha cyo kuraguza gisa n'icyo gusambana cyangwa gutanga rusko nta ubyemera ariko yutinye ikintu bahurizaho bakavuga ati na komite y'izo kipe itanga amafaranga ngo yo gutegura biketerwa gutegura ariko hakaba hari umuntu ubishinzwe mapo wa rero ubwo ukibaza mapo wa waretse umupira ntagiye mu butoza ngo agiye kudetekta muri cyane narimo kwiga ubutoza nk'abandi ntagira ate ariko afite icyo ashinzwe nyine siwe wari umushoferi wa hari ingingo gusa ni we wamutwaraga uyu munsi ubwo bivuze ngo agiye kudetekta impano ariko nanone ku rundi ruhande wa mugani wa kazungu arabufite araba impande y'umutoza w'inyine w'inshutiye aramugendera kubera ko azi nyine ashinzwe kubera ko azi ashinzwe iyo mbivuga ibintu uko biri kugira ngo ba kamarade yabibyo kongorera ku ruhande ntaca ku ruhande mapwa ngo no gutegura match akaza ashinzwe gutegura match muri izo nzira hanze y'ikibuga mu mbaraga z'umwijima mu baganga ni uzamenye niba araba yakuye Burundi niba yarakuye muri Congo iyi kipe y'urucaca ya Kiyovu Sport ibi bintu koko nibyo cyangwa sibyo iyo nayishyizeho X ariko wimbwira niyo yazana Pep Guardiola kumungiriza Kiyovu yashyizeho X kuri hari ingingo ntabwo Kiyovu Sport ikomeye kurusha polisi ntibibaho polisi yamuhaye abakinnyi bose ashaka polisi yembere igihe nta kibazo ntabwo buryo ukomeye muri polisi ngo muri Kiyovu abo ni abatozi kwavuga bazamusanze Mukura kubera ko Mukura yamuzanye atazwi yayitwayemo neza niyo mpamvu navuga mpahaga ayo mahirwe yasubirayo ntatwe igikombe cya shampiyona yatwara ariko yarwana n'icy'amahoro kugitwara kandi agatanga ibyishimo ku bafana ba Mukura atsinda amakipe akomeye yego Liverpool yamaze imyaka 30 idatwara igikombe cya Premier League ariko itsinda izikomeye abafana akavuga ati biraduhagije igihe kizagera tugitware ariko niba dutsinda Ferguson nk'umutoza ukomeye tukamutsindira iwe Old Trafford tugatsinda Arsenal tugatsinda izikipe zikomeye yego za Chelsea igihe kizagera tutwara igikombe cya shampiyona Mukura nayo mbere yo gutwara igikombe cya shampiyona ikeneye umutoza uvuga ngo ugiye wize ikipe z'Ikigali mwemera ko zikomeye ndazitsinda ko hari ingingo yarabikoze niba ari byo Kiyovu ishaka azabi ashobora kubigeraho
shokuza katsinda aperi agatsinda Rayon Sport ayo igikombe cy'a champion aho ndagwakani Sadi Harimana Sadi Harimana kugihe naragira aho giteretse ngo kuri map warumiwe ikipe ye kiyovungira rangiye urashaka igikombe Sadi Harimana numuyovu kibazo gikomeye Sadi numuyovu kabisa ariko ngarababaye mapo ngagiye kudetect imana ni uje gushingwa impano ariko yabaye numukasero cyo ekipa ariko yaraza umupira ukibuga yaraza umupira numukasero cyo kandi numukasero mwiza mu namukura yarayifashije none se sinakubwiye ya mukura yatsinze aperi kimwe kuri kamena ya kaze nayo yarayirimo yarari hagati ya gisimba gusikira na Segawa Mike kazu icyo nemera cyo ijisho ryo kureba abakinnyi kubera ko yakinye umupira buryo yararifite ijisho ryo kureba abakinnyi pe ubwo ibyo bindi byo ni ibindi yabikoze hese ariko ijisho ryo ko yakinye umupira umuntu wese wakinye ntabwo yakwibeshya ku mukinnyi ushaka kugira tuye umwana azi umupira ashaka kureba umuntu akabona afite impano wakinye wese se niko ejo nitwavugaga abakinnyi batareba umupira cyangwa abatoza ntabwo twavuze ko Masudi atazi gushaka abakinnyi niwe wakivuze kazu yarabinyibwiriye perezida wa Rayon Sport wari perezida wa Rayon Sport gacinya aravuga ati gukora ikosa ni ukubwira Masudi Juma ngo twagura nde champion irangiye ikipe zose ni 2017 ngo buryo zitsinze zose ariko kumubwira uti niyo nde mukinnyi reyo yagura ushobora gutungura ahubwira wa Itenseri mukinnyi usanzwe nkuko sinamenye Spirie yaje nk'umwata gukomeye muri aperi toza gimi muri sa yavuze ati mfite umwata gukomeye cyane muri Sunrise byaranze muri Sunrise urakangana n'umwata gukomeye cyane muri Sunrise nuhuhe ninde tunabwira abantu amakuru amaze iminsi abantu batamenye sinzi impamvu yavuzwe cyane ejo ariko gimi muri subu n'umutoza wungirije Nshimiyimana Eric muri Kigali n'umutoza wungirije nibyo kabisa ariko na Jabir ntabwo hanawe yagiye arahari ubwo Eric afite abungiriza batatu tarambirwa zakomeza kugakora rwose kuko nushinzwe kongera ingufu arahari naringiye kuvuga nangiye kwango Jabir azajya yongera ingufu ushinzwe kongera imbaraga arahari Colonel ariko ni byiza ikipe igomba kugira staff yuzuye abatoza benshi ntacyo batwara Eric afu nabungirije agomba kuba afite lisansi yemewe urumva rero muri safite lisansi B ubwo sinamenye Spirit nk'ibyo nagurira ya Masudi Juma yaje nk'umwataka uje gukemura ikibazo kibitego muri aperi abantu barakangara ntabwo navuga ibirenzaho sinamenye Spirie uri umunyamakuru nawe uramunzi kumuzana nk'umwata kuje gukemura ejo bundi yarirukanywe muri Gorilla njye mwibuka mwisonga wenda niho yagerageza ubu Gorilla yaramwirukanye yaje nk'umwata kuje gukemura ikibazo yavugiye kuri telefone bari bukine na Gorilla Sunrise iri bukine na Gorilla haje arabimenya nuko Sunrise yamanutse yabaye balabala yagasubiye muri Sunrise mu rugo yabaye balabala Sunrise ni ikipe yo mu rugo kuri we kuko ikintu n'igihe kirekire rero muri Kiyovu ni ibyo ngibyo umuntu agarukaho urumva Faustin nyina kazungu